Ibi bikorwa rero byo guhakana gupfobya genocide biragenda bigaragara mu bantu batandukanye ndetse tugeze naho abarokotse genocide bamwe babigaragaramo ariko wakurikira ugasanga ni kwa gutana kw'abantu kubera amaco y'inda kubera ibyo ababakoresha babizeza ni ibintu rero ubona bidakwiriye na gato gusa ingengabitekerezo genocide uko ariko kose ari uyihakana abipfobya ruha ishingiro genocide ni ibikorwa bihanwa n'icyaha ni ibikorwa bitemewe bigomba gucika aburiya umusanzu wo kurwanya genocide n'ingengabitekerezo ya genocide kurwanya abayipfobya abayishingiro abayihakana ni umusanzu wa buri munyarwanda ntabwo ari umwihariko ku bantu bamwe ni umusanzu wa buri munyarwanda wese arebwa n'itegeko asabwa ndetse n'igihugu cye kurwanya ingengabitekerezo ya genocide gusa nk'uko ari bivuze biba ubona bibabaje biteye agahinda umuntu warokotse genocide yakorewe abatutsi wabaye victim ujya ho akayipfobya akayihakana kandi ari victim nawe ubwe ari ubuhamya bugenda iyo usesengu yari benshi bari kubikora kubera amaco y'inda kubera amafaranga babizeza ugasanga amaco y'inda ugasanga inda itumye atatira igihango ibyo ntabwo ni ibintu biteye isoni bigayitse nta ndangagaciro birimo bigomba gucika bikagawa na buri munyarwanda wese ubutumwa dutanga n'ubundi ni kwirinda ibikorwa byose biganisha kugaragaza ingengabitekerezo ya genocide ibikorwa bipfobya genocide biyihakana bihishingiro ibikorwa byo guhohotera abacitse ku icumu nk'uko tumaze kubibona hariya ntabwo buri nta muntu ugomba kubikora tugomba kwigengesera ntabwo ari kwigengesera muri iyi minsi ijana gusa ni igihe cyose tugomba kwigengesera ku mategeko ariko noneho muri ino minsi tuba tugeze mu bihe bishaririye twibuka amateka ashaririye ya genocide yakorewe abatutsi tugomba kwigengesera kurushaho kuko ni ibihe biba bikomeye abantu babibuka ni ibihe biba bitoroshye abantu bagomba kwigengeseramo bagomba kwitondera ibyo bavuga n'ibyo bakora gusa twese tugafatanya kwibuka dore tugeze ku inshuro ya mirongo itatu bigaragaza urugendo twagiyemo natwe tugaharanira kugira buri muntu wese agaharanira kugira itafari yubaka kuri iki gihugu tuzi neza kutugarwanya imvugo izo arizo zose cyangwa se ibikorwa byose bisenya ubumwe bw'abanyarwanda tuzi neza ko ubumwe bw'abanyarwanda ni inkingi iki gihugu cyubakiyeho iyo nkingi rero nta muntu ukwiriye kuyisenya kuko gusenya iyo nkingi bigira ingaruka kuri ku muntu umwe cyangwa abandi so twese rero tugomba kubirwanya tukabyirinda kuko ngira ngo ni inyungu ya buri munyarwanda ndetse na buri muturarwanda kubumbatira iyo nkingi y'ubumwe tukayishimangira igakomera uyisenya abagira ati ukora ibikorwa byose bitanya abanyarwanda bikuru ingengabitekerezo bipfobya genocide amacakubiri ivangura ibyo byose ni ibikorwa tugomba kurwanya kuko ni ibikorwa birwanya bituma ya nkingi y'ubumwe yacu isenyuka nta Rwanda rw'ejo rubaho ahubwo Rwanda rwa none kuko ejo ntiyabaho ahubwo Rwanda rwa none nguvuga ngo umubyeyi gito araga umwana w'ingengabitekerezo ya genocide turasaba ababyeyi mureka abana niba mwebwe mwarananiwe kwikuramo ingengabitekerezo ya genocide mureka abana biba binababaje iyo ubona umubyeyi ubundi umubyeyi wese yishimira kuba yaraga abana be umurage mwiza wowe uramuraga umunyururu kuko iyo umushyizemo ingengabitekerezo ya genocide iriya mibare mwabonye ni imibare y'abakurikiranywe ibyo byaha biba bibabaje biteye n'isoni binagayitse bigaragaza ko umubyeyi uraga umwana w'ingengabitekerezo ya genocide ni umubyeyi gito ntabwo ari umubyeyi wifuzwa muri uru Rwanda umubyeyi mwiza ni ubwira abana be amateka uko byagenze akabasobanura akababwira n'uko birinda ibyo bintu kuko we nk'isomo aba yarakuyemo abagomba gufasha abana kumva iryo somo kugira ngo birinde ibi byaha birababaje babiteye n'isoni
urubyiruko rero narwo nubwo bavuze ku babyeyi n'udukomo rusyo dukome n'ingasire urubyiruko narwo nibakuru bazi cyatsi n'ururo bahitemo nibahitamo inzira zo kujya gukora ibyaha bazajya mu munyururu bashitemo babone ko urubyiruko nirwo rufite inyungu nyinshi kurusha abandi bose guharanira igihugu kimeze neza gifite amahoro urubyiruko narwo rumwe na rumwe usanga rurangaye ruhugiye mu bintu by'amafuti urubyiruko rumwe na rumwe ntabwo ari bose ni bamwe na bamwe mu bintu by'amafuti nkaho batamenya amateka yabo aba bapfobye genocide bakora ku izingenga bitekerezo genocide ngo babarwanye kuko birakorerwa kuri social media urubyiruko ruri kuri social media iyo niyo ntambara urubyiruko bari bakwiriye kurwana bakagaragaza umusanzu wabo bakarwanya iyo ngenga bitekereza igende kwirakwira mu mbuga nkoranyambaga yego ikibazo gikomeye niba biri no mu rubyiruko mu mbone zanyu mubona hari igihe kizagera ingenga bitekerezo ya genocide karangira burundu urakoze cyane wabibonye mu mibare wabibonye mu mibare ko bigenda bigabanuka muri mibare nabwo heretse byagarutseho byagabanutseho ku kigero cya 32 n'ibice 5% ni ikintu gikomeye ariko ntabwo tugomba kwirara ntabwo tugomba kwirara tugomba kugumya kuko kwigisha no guhozaho amahugurwa nk'aya ngaya ni ngombwa tegurwe nge twanabishimye cyane amahugurwa nk'aya ngaya akuru agenda akorwa iyi ni initiative nziza abantu bose bagomba kujya bafata ibi bigaragaza ko kurwanya ingenga bitekerezo ya genocide kurwanya abapfobya genocide ntabwo ari umukoro ntabwo ari devoir ntabwo ari responsibility y'abantu runaka inzego za leta urabona nk'imiryango nkingi iba yifashe kavuga ati reka natwe twubake dushyire itafari ryacu kwigisha abanyarwanda kubyerekeranye no kwirinda ibyaha by'ingenga bitekerezo ya genocide nifitanye isano nayo turabishima cyane rero n'urugero kuri benshi ntabwo ari umukoro wa buri muntu nako umuntu umwe ahubwo ni umukoro wa buri munyarwanda iyo rero tubonye abihaye imana bafatiye ya mbere nk'iyi ngiyi biba bishimishije cyane